What's up, my people? This is your girl Sandra Ishimwe, and you're watching Cine Set. Uyu munsi rero tukaba twabazaniye umuntu utoroshye cyane, cyane cyane muri sinema nyarwanda, afite abakunzi batari bake. Mvuze ko yihariye imitima y'abanyarwanda, ntabwo naba mbeshye. Cyane ibyo muvuze nibyo imitima narayigaruriye ariko nayigaruriye mu rukundo rwo kwiyubaka no kubaka igihugu cyatubyaye oya nibyo nitwa Mukakamanzi Beatha and umubyeyi murabibona Okay urakoze rero Beatha reka ngiye mwite mama kuko ni mama mu buryo bw'umwuga reka mvuge ngutyo hanyuma mama uyu munsi ufata uyu munsi donc ubyutse wumvisha umeze ute uziko ugiye kuganira n'umukobwa wawe wumvaga niki cyagukuriye cyane ukumva you can't wait to reach here nyine ukumva ntabwo uri butegereze mu byukuri iyi gahunda y'uyu munsi nari nyizi nabyutse mu gitondo nkajya mbona amasaha atihuta kuko nari navugaga ngo ndifuza kuganira n'umwana wanjye habona ishimwe Sandra wumva kumva nkeneye kuganira nawe habona erega habona nibyo mhm ibi bitari bya bindi byo mu gikari ubu ni habona hano ni habona nyine ni kuri karubanda hanyuma rero mama ndashaka ko tumara amatsiko abanyarwanda birirwa bambaza nawe bakakubaza urumva ntago twajya gusobanura uyu nguyu ejo n'uyu nguyu abenshi hari abasheta amafaranga cyangwa bakabettinga mu magambo make ndagira ngo aka kanya tubonye nge nawe duhuriye ahantu nge nawe tibabiri yes bose babiri ubasobanurire nirihe sano dufitanye ndabwiza ukuri abadukurikiye dere mwateze kenshi dere rwose bamwe barariwe ariko uyu munsi nagira ngo mbabwire ngo uyu ni umwana wanjye ari byo umubyeyi we umubyara turakurikirana twonse ibere rimwe n'ikimenye imenye avuka nige namwakiriye bwa mbere mu biganza byanjye urumva rero ko ari byo guha imana icyubahiro ishimwe ishime mwana wawe nige nakwakiriye yego hanyuma mama yungiye ngo ukurikirana na mama mbyara binira amatsiko cyane nkashaka kumenya ese kuko abakobwa bakurikirana baba ari inshuti cyane baba bafitanye amabanga bahari ibintu imikino myinshi cyane cyane ko kera abana babakobwa bahari imikino bagiraga yihari wo mu buto bwanyu mwumvaga mumeze ngute ugereranyije n'abana b'iki gihe imikino cyangwa se uburyo babana mu babakobwa mwebwe byari bimeze bite muri kirage twebwe mu gihe cyacu byari umwihariko ukaze cyane kuko ari gihe twakurikiranaga na muri munange wangwaga mu ntege twarushanyaga igihe cy'ikiruhuko twarushanyaga kuboha imisambi tukaboha we tukarunda hariya mbese kubera ko yari we mukuru mama wawe ndavuga yari bene wa wundi ugira igitsure mwakubuye ese mwakutse amase ese inyana yabonye ubwatsi mbese yari chef nta nubwo nta mu rugo nta n'undi muntu wavugaga urumva rero iby'iki gihe byo murushanwa ahubwo kujya muri telefone ibyo rero twebwe twarakoraga tugatunda ifumbire tugashyira mu mirima yarazi no gukama mama we yarazi gukama buri ubwo mureba hariya yari umusore yari umugore nibagiye uyu munsi nari navuze ko nzana agafoto ke kera kiri muto ntagutungura tuzagakora tuzakazana ubutaha nzakwibutsa hanyuma mama hari ikintu ngiye kijya kinera amatsiko urabona muri kino gihe abana b'abakobwa ntabwo nyine tugire wenda ayo mahirwe yo kwicara ngo tubahe iyo misambi se tuba turi mu matelefone social media kuko niyo si tugezemo ntabwo najya kuboha imisambi kandi ndi bukora ikiganiro nyeneye kwereka abakunzi b'ibyo nkora aho ngeze donc ama projet ndi gukora hanyuma wambwira iki kugira ngo mbashe byibuze kugendera kuri wa muco ariko nanone ntatandukiriye n'igihe ndimo nihe nama wangira inama naguha wenda ntabwo watandukira ngo uve n'igihe murimo mugezemo ariko mugomba gukurikira indangagaciro umuco w'igihugu cyanyu bana bacu
ntimutwarwe na social media ngo igende batware umutima musigare mutakibuka n'amazina yanyu ngira ngo nubabatunguraye bakubaza ati ese izina ryawe ni witwa ngo iki reka da hari igihe utarimenye kubera iki wikose no kwikosantra kuri telefone ugasanga umuntu yabaye gutya mbese no kugerageza mukagendana n'ibi bihe murimo ariko ntimwibagirwe umuco w'igihugu cyacu igihugu cyacu tugomba kugisigasira kuko niyo ingobyi yaduhetse rero mwiyivamo ngo mugiye muyahandi yahandi nyine izabahanda izabahanda byanze bikunze nk'ababyeyi bangana nkawe batekereza ko wowe ushobora kuba waratakaje reka tuvuge zandangagaciro akaba yakubona akumva se rimwe na rimwe nipfunwe cyangwa se ni ikimwaro ku muryango kubana se cyangwa ku bazamukomoka wowe ubundi wiyumva ute yigeze nko mu babyeyi bagenzi bawe ukumva wiyumva ute reka tubishire muri iyo genre wiyumva ute uri mu babyeyi bakoze uburyo niyumvamo ko rwose nafashe ingamba kandi ikomeye yo kwinjira muri sinema cyane cyane ko amafilime dukina ari inyigisho iyo ngeze muri bagenzi banjye rero numva nsusurutse kandi nkoreshwa nshoboye kubereka ko byanze bikunze hari impamvu yatumye njya muri filime nkajya muri sinema nkaba umukinnyi wa filime hari inyigisho zitambuka nta mwana watanga inyigisho angana n'uyu ngo byumvikane nk'uko ngiye nayitanga ubwo rero ababyeyi bagenzi banjye rwose iyo mbagezemo ndanezerwa ari ubigaya ari ubishima igihe icyo ndeba nicyo ngamije muri sinema urumva nawe uri mu bubake igihugu undi kubaka igihugu si uko umusirikare gusa ari nayo mpamvu nshimira abashinzwe umutekano muri rusange w'igihugu barakabyara hanyuma si ukuba umuganga gusa cyangwa umwarimu buri kintu cyose uramutse ukoreye mu gihugu cyawe ugikunze itanga umusaruro munini rwose emwe niyo wabyuka ugakubura umuhanda ntuzigaye wa muhanda ukeye umujyi wacu ukeye kubera wowe kubera imbaraga zawe icyuya cyawe uzajya ubiha agaciro kandi niwicara uvuga uti ndi umukozi nk'abandi hanyuma mama reka twiganire bisanzwe hari imvugo zadutse kino gihe ngo nta myaka ijana biriya bintu byo kuvuga ngo nta myaka ijana umuntu ujya usanga nk'abantu bambwira bati ariko wanyoye agatama wawinywereye agatuka muyamuyamuyamuya akantu singakunda ako kantu tuvuga wenda bamwe batayoberwa ngo ni agaki ni inzoga nkavuga nterekerekereke abantu bakambwira bati ariko ko nta myaka ijana uzagira wakwinywereho ko nta kuramba kudapfa hanyuma ubifata ngute iyo bavuze imyaka ijana uhita ugendererano muri kino gihe ko abantu dusigaye tumara igihe gito umuntu washaje ageje mu myaka ijana n'ubundi nta abasa nk'aho yavuye kuri iyi si ntaba azi ikiri kuba kuri iyi si wowe ubifata ute muri iyo mvugo ubifata nk'ikintu kibise cyangwa ubifata nk'ibintu byo gutebya mbifata ko ari ikintu kibi kuko burya hari ukuntu umuntu aba ameze nk'uwiharutse nk'uwiyanze akavuga ngo wamubwira utari ku iki n'iki kuko atari cyiza ngo n'ubundi se ngo nzamara imyaka ijana icyo kintu urumva icyo kintu kabishye niyo utamara ijana ukamara na 80 ariko mwari mwabona umukecuru w'imyaka 80 urera umwana akamuvana mu buhinja akamukuza ibyo rero mbyita ko ari ukwihararuka iyo mvugo bana banjye muyireke imana niyigena kubaho k'umuntu niyigena imyaka iyo mvugo muzayireke hanyuma kare wakomoje ku kintu cyo kuvuga ngo hari abantu bajya bakubwira ngo usome ku gatama ndavuga inzoga hanyuma iyo ubonye nk'umuntu uri kunywa inzoga umuntu wa hafi yawe umwana se cyangwa umuvandimwe cyangwa umuturanyi cyangwa inshuti yawe ya hafi wowe ubifata nk'ikibazo cyangwa ubifata nk'aho ariyo mahitamo we cyangwa se mu gihe we abishoboye ubifata ngute ubifata nk'icyaha gikomeye nko mu maprotesta cyangwa se nko mu yandi madini cyangwa ubifata nk'ibintu bisanzwe ahubwo ko wenda twese tudahuje amahitamo oya ntabwo nshiteka kubanywa inzoga ariko niba uyinywa yinywe ariko wikontorore umenye uti
nayinyoye ntabwo ndi bugende nandagara nta nayinyoye sindi bugende nshwana n'abantu nayinyoye sindi bugende mfata amabuye ntera abanyamuhanda yinwe unyonyombi wawe utahe biba byiza ugeze no mu rugo ntugire uhutaza hari abahutaza abo bashakanye hari abahutaza abana babo urumva ko icyo ngicyo sinzoga ibiba byivanze muri make hanyuma mama hari akantu nshaka ko dukinaho gato ndakubaza ibibazo bitanu nawe mbaza ibibazo bitanu yeah it's fine urambaza uzi ukuntu numva biri kunjya ku munwa uki ngabanza umbaza ubu rero uyu munsi numiwe navuye mu rugo numva afite amatsiko yo kuganira nawe ariko nakubonye ndavuga nti umwana wa noneho wabaye mwiza uyu munsi umeze nk'umuntu bari bwinjize mu mago umeze nk'umuntu bari bwinjize mu mago nyine bagutatse umva ikibura ni iki ikibura ni agatimba ego ni ukuri sibyo bagutatse nk'umuntu n'akagasatsi kanjye gake ako gasatsi kera se ko ari uko twabaga tumeze byatubuzaga gushaka nyaba byatubuzaga gukundwa ahubwo mwana wa ntuzongere gushyiraho bya bintu bitendera bigwa hano njye nigumira ngo ritumva umva se nkubwire kujyanira n'amafaranga yego mbese ujya ukora ekonomi ugenda ukogosheshe ukuntu uri akana keza urimo kuneza hanyuma nkanyibarize rero ndi tayari yo kugusubiza kandi ubu ngubu hano ni ukuri gukora gusa ubu rero weya ni ukuri njye ikindi ku mutima ndakivuga nendaga kukubaza undi umva muri wowe icyerekezo cyawe umva muri wowe icyo ushaka kuba cyo icyo ushaka kugeraho ari nk'iki njyewe ikintu nshaka kugeraho ni ndashaka ko ibintu byose ndimo nibyo nahoze nifuza kugeraho ariko icyo wenda nkeneye ni ukuzamuka mu zindi ntera nko kuba nakwinjira muri kariyeri y'ubunyamakuru ni ibintu nahoze nkunda kuva kera nakundaga umunyamakuru wakoraga kuri RTV bitaga Sandra Nzaramba nayo mukundaga cyane aracyakorayo oya naga agikorayo na Ivrine na Radia n'abandi banyamakuru bari gukoraho hari n'undi nakundaga niba wiraburaga umukobwa mwiza wiraburaga wari ugifite uruhu rw'abanyarwanda nyine amutagara niba ari Rabia ni Rabia Radia naramukundaga yewe aho arabyumve kandi uzakurikire uzakurikire uzabimenya ko nagukundaga n'abana bakoraho njyewe n'uyu munsi bose abakoraho kuri Friday night ba Lucky bose njye ndi umufana w'abanyamakuru urumva ni ikintu nahoze nifuza kugeraho nubwo nyitangira hanyuma se ngiye ko mbafana wenda uracyari muto ushobora kubigeraho uzi ukuntu mbakunda wa mwana uherutse kunkoresha ikiganiro nkamubwira ukuntu intozi zandiye ajya bamwita nde ntamwibagiwe ajya mbaharira ndagukunda hanyuma rero ikintu nifuza kugeraho ni uko natera indi ntambwe isumbyeho hejuru nko kuba umukinnyi wa filime umukinnyikazi wa filime nyarwanda nkagira aho ngeze igihugu cyanjye nkagera ku rwego mpuzamahanga nkaba nagira ku nzozi zanjye nubwo bunatangiye kuzikabatanga umusoro ugatanga umusoro ntujye unyuza hahandi abandi banyuza bena oya urumva ko igihugu kitatera imbere unyuza hariya urumva rero ibyo bintu byo bibiri nabigezeho ikindi nifuza kuzageraho ni ugufasha abana bato njye nkunda abana kubafasha mvuga ntabwo ari ukubafasha wenda mu bintu bijyanye n'ubushobozi se cyangwa kuko hari igihe ushobora gufasha umuntu ukamuha ariko ntumwereke inzira yazacamo kugira ngo agere kuri ya aho wowe wageze nawe ajye kwirobera yego kwirobera ya samaki ureke kugiroba rwihishwa uyinyuza hariya uyimuha ariko atazi uburyo bayiroba aho hantu ndahagukundiye urumva gufasha abana bato bijyanye n'imyumvire n'uburyo nabigisha inzira urumva aho naciye nge ndahazi mfite experience mba numva ko nta muntu nifuza ko yazarinda guca muri za nzira zose naciyemo oya ahubwo nkamwereka ko ibyabuye umunsi ejo atari ko bizahora
ko yazagera ku nzozi ze nibyo nifuza ikibazo cya kare urifuza neza ahubwo uwo mushinga ya ministeri y'urubyiruko ibigufashemo kandi n'Imana ibigufashemo ndabizi bizashoboka ikibazo cya kabiri rero ikibazo cya kabiri banzumbaze ndakigwa okay cyangwa musakuze oya banzumbaze okay nge kibazo nge kubaza uravuga yego cyangwa oya mama waba warigeze kwiba uri umwana nsubize cyangwa buretse iyo ni a ikibazo cyaje gifite a na b waba warigeze kwiba uri muto hanyuma b waba warigeze n'ikindi nacyo nubwa waba warigeze kwiba nk'uwo mwashakanye sawa mbaza ni a na b a wibye waba warigeze kwiba uri mutoya naribye ariko ndashaka kubisobanura na asi nyine oya mama niba ibibazo niba ari cyo ndava mu kiganiro mbije mu ngende reka mbisobanure uzi ukuntu nibye iwacu twari dutuye nko kuri uyu musozi hagati hari amazi cyangwa nyoko abikubwire oya njyewe ndi kukubariza kuri kamera tubwire nyine aha nirekure nukwirekura neza noneho rero twari dutuye hagati yaciye amazi hakurya hatuye umuzungu agahinga imbuto yavanye iwabo tutazi hano ni ukuvugisha ukuri njye sinjyamenya kubeshya imbuto bukeye ndagenda nca imitumba mu byumva abantu bo kuri muhazi murumva ukuntu ari umuhanga wo koga cyane nca imitumba nca igiti ncengeza muri ya mitumba imitumba irafatana ndangije nteganya ko nshobora kuza kugwamo ntoze ngo ngere hakurya kuri za mbuto gahingaga imbuto ziryoshye kandi iwacu hari amapera ivoka imye ibintu nk'ibyo hari utundi tubuto yahingaga tubaye turyoshye hanyuma ndakugendera nsesekwa igiti mu mutumba maze gusesekamo mfata niyambura imyenda nyishyira ku mutwe nzirikaho akagozi gutya nk'uwambaye ingofero imwe nta kibazo nyandikukumva hano ni ukuvugisha ukuri nuko kandi burya kubeshya ni bibi kandi nta mwana byaranarangiye nuye nta n'umwana ukura atarigeze agira utuntu akora tudasanzwe nyine nuko nkagenda nkatera hakurya namara gutera hakurya nkaca za mbuto nkazizinga zingira mu mwenda wanjye narangiza nkazirika ku mutumba nkafashamo nkongera nkaturira nkatera ku musozi wacu nkazamuka urumva ko nari umuhanga iyo tekinoloji yanjye y'icyo gihe urumva ko yari ihambaye siko wajya no muri banki ntibwoba none se ibyo bintu nakoraga urumva atari nk'aba wundi ucukura umwobo akajya ubujya kuzima agahingukira ku yindi nzu ariho hari amafaranga akayatwara hanyuma icya kabiri nonese bigeze bagufata ubundi nta bigeze afata bankurayo ko nagendaga imitumba yanjye nkayicengeza munsi nkayikurura ziri ku mugozi ku giti nkongera namara gusarura ibyo nsarura nkongera hanyuma icya kabiri b waribye uwo mwashakanye reka mbibaze gutya ukamwiba nk'amafaranga se cyangwa ikintu nyine runaka uramumanye yo kubisobanura oya ndashaka yes or no niba ari ibyo ok ubisobanure basi ubu ugiye kubicisha ku ruhande wumve ko wibye uri umwana mwiza uri ku rwari ok fine waribye yes narayatwaraga narayatwaraga ariko mbwira ukuntu nayatwaraga narayatwaraga niba hari ikintu mu rugo gikenewe nkagaruka nkakigura ubwo se nabaga nikiye ahubwo ako wabaga wibwira n'ubwenge ibyo byari ubwenge ndakubwiye ngo navukanye akantu ka wareka uri umukinnyi
Nuko ntambara twadukweto koco koco nuko utazizi utwo dukweto wa umuntu yaturukaga ha udufedme wenda nimugoroba hatabona umuntu akagira ngo nigine narabanzaga kabagadiriza ngo haramagini yateye ngo ayo magini ngo yagenda ngo umva bigenda bimeze nk'amagufwa kocoka kocoka nange nkakwambara inkweto zo mu giseke ni habaga inkweto zo mu giseke ni wambaraga zikagenda zikotoka zikotoka nuko abana bagasara bakajya iwabo bigacika bati twahuye n'amagini ibyahe nakinnye filime ngikeraga nuko bitari byakamenyekana nuko nta kamera ngamba zikiraze cyane uziko ari uko nta kamera yari ihari koko oya wowe warabaye umustar uziko ngubu bugeze nko muri Hollywood hanyuma mama ngamba zikibazo cyakabiri cyane eh nkubaze rero mwana wanjye kuvuga no gutaruka kandi iryo shuri ikintu nashaka kukubaza cyambere kirajya ku kibazo cya wavuze nyine iryo shuri ndashaka uzarishinge ariko warishinga ungira ambassadeur ndi umwarimu uvugize oye icyo ngicyo waragitsinze reka nkwisakurize cyasamye kitaryana ha Sakwe sakwe. Soma. Chansa mnyita chitaryana. Ichobu. Changwa se kiryango chinzu. Hanyuma. Ako nibyo. Sakwe. Sido? Urumuhanga. Kora hana rega. Jose ni mu mutwe. Reka nkureke. Oya mbazi ikindi. Mhm. Ndongera nsakuze nta kibazo. Niba nzapfa, niba nzakira, ntago mbizi. Umurwayi. Nibyo cyagutsinze akanyoni karitse ku nzira iyo kari ku nzira ni ukuvuga ko umuhisi aratambuka umuntu aragera atambuka undi agatambuka kagasigara kavuga igitima kikadiha ati noneho baramfashe baramfatiye mu cyare cyane ariko wa muntu akitambukira no kuka kanyoni karitse ku nzira kagasigara akanyoni karakubwiye ngo igitima kirate nuko uri burya oya wigeranya nk'umuntu nyine igitima kirakubita kigakubita umuntu yagatambuka akagenda kagasigara Aha, ikibazo cya kabiri. Njye ndi kukubaza ibibazo nyine bikomeye. Okay, kamu sakuze nawe. Uyambaza ibibazo? Oya, ndakikubaza nyuma. Kanani mbanze musakuze. Oya, ndashaka kutsindwa. Kanani musakuze. Sakwe sakwe. No, ese subindi ndusha. Soma. Ah, nicaye wanjye ndebe isi yose. Agora ni televiziyo. Yiwe? Ukizute uziko dusetse nkaba ariko turi iwacu iwacu turi ku muntu iwacu buriya reka mbere mwana wanjye nibyo nkubwira ngo igihugu cyawe uzagikunde ubu turaseka gutya kubera ko turi iwacu tutari iwacu ziye ngo tuwaseka gutya umunyamahanga yakumva hehe iryo shyano rinsakuriza kaza kagukubita
inkonje tugomba kutamara kuko turi wacu yes kandi tamara aha hanyuma mama urakoze umva ubu ngubu ndi kumva umutwe uri kunje kubera guseka cyane ndarutse cyane umunsi nabyutse nza nameze neza umutwe uri kukurya oyamera neza kubera ko turi kumwe habuze kubaza mama wawe ukuntu twakinaga umupira tugakina umupira kubera ko natereshaga imoso uzi imoso yanjye ndaza kumubaza hanyuma mama turimo gusoza ni iki ni ubuhe butumwa wagenera abakunzi bawe by'umwihariko abanyarwanda muri rusange bari hirya no hino babandi bagifite ikintu cyo kumva ko ibyacu biri hasi ibyacu nta hantu byagera ibyacu biracyari feke ni iki kintu wababwira mu buryo bwo gushyigikirana kugira ngo tubashe kugera aho twifuza kugera Banyarwanda ari abari muri gihugu ari abari hanze y'igihugu rwose nababwira ko ibyacu bitari hasi biri hejuru ahubwo nimudushyigikire nimwumve ko ibyanya byo mugomba kubanza mbere iby'ahandi mukabireba nyuma kuko ibyanyu nibyo bizavamo ya misoro yubaka imihanda nibyo bizavamo amashuri abana bigamo bizavamo byose kuko ni ibyacu twese rero mwivuga ngo ibyacu biri hasi ahubwo mudukurikire ijana ku ijana yes mukurikire ibyacu mukurikire ibyo dukora mudushyigikire mwe kuduca intege ndavuga cyane cyane rwose abanyarwanda bari hanze y'igihugu cyacu abari burayi abari muri Afrika ahantu hatandukanye mudushyigikire mutube hafi mutugire inama muti ahangaha niba warabyize wowe ahangaha mwakoze gutya nimukore gutya nimukosore gutya bizaba byiza cyane kandi commentaires zanyu ni ingenzi cyane zibe mbi zibe nziza byose biradufasha kugira ngo tugire ikintu twongera ari nayo mpamvu nongera gusubiramo ntabwo mvuze abanyarwanda gusa mvuze n'abarundi kuko abarundi ni bene wacu tuvuga ururimi rumwe baranadushyigikira baranadukunda ndabizi ubu mwadukurikije ijana ku ijana rero Imana ibampere umugisha dusoza tubabwira ngo turabakunda cyane mwibuke gukora subscribe share and comment see you next time mama mabizi ngira indagira ku munwa yayo.